umugabo yabonye abana babiri baje ari impanga, ntiyigeze yemera ko abo bana babiri ari abe, nta nubwo noneho yanabihakanye. Muri abo bana babiri yaragiye afata abana be arareba, aragenekereza, akajya areba akavuga ati uyu nguyu ni uwanjye ariko uyu si uwanjye. Gaza aratsimbarara, umugore aramubwira ati none se hari umuntu ubyara abana impanga akabyara umwe atari uw'umugabo n'undi umwe ari uw'umugabo we n'undi atari uwe? Uwo mugabo aratsimbara aravuga ati mu by'ukuri abo bana njyewe si abanjye, uwanjye cyakoze ndamwemera, iminwa, amazuru, amatama urabona ko dusa, uyu we ni uwande. Hello friend and family, I hope ko meze neza, natwe tumeze neza nk'ibisanzwe. Ni Keza Benigne kuri Father Family. So uyu munsi rero nk'ibisanzwe musanzwe mumenyereye ko ducisha ahangaha story zibabaje, ziryoshye, zishimishije. Uyu munsi noneho hari story umva. Iyi story navuga ko ari iki nakasamutwe. Iyi story irasekeje, mu by'ukuri irasekeje ariko iranababaje. Umugabo yari afite umugore. Afite umugore babana, bafitanye abana, babyara umwana wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, bageze ku mwana wa kane haza impanga. Haza abana babiri b'iki b'impanga. Haje abana babiri b'impanga, umugabo mu by'ukuri iyi story kuba ndikuyivuga ndi guseka irasekeje byahataye. Can you imagine kuba ubyaye abana babiri b'impanga? Umugabo yabonye abana babiri baje ari impanga, ntiyigeze yemera ko abo bana babiri ari abe, nta nubwo noneho yanabihakanye. Muri abo bana babiri yaragiye afata abana be arareba, aragenekereza, akajya areba akavuga ati uyu nguyu ni uwanjye ariko uyu si uwanjye. Gaza aratsimbarara, umugore aramubwira ati none se hari umuntu ubyara abana impanga akabyara umwe atari uw'umugabo n'undi umwe ari uw'umugabo we n'undi atari uwe? Uwo mugabo aratsimbara aravuga ati mu by'ukuri abo bana njyewe si abanjye, uwanjye cyakoze ndamwemera, iminwa, amazuru, amatama urabona ko dusa, uyu we ni uwande. Wa mugore we ushobora kumbwira uyu mwana wundi ise cyangwa bimeze biti? Ntibyatinze rwose umugabo yaraburanye, arasakuza, arasara, bigeraho bigera mu rubanza. Ajyana umugore mu rubanza, ajyanye umugore mu rubanza, baravuga ati se noneho mwebwe uru rugo turamenya turukemura gute? Umugabo aravuga ati njyewe rwose simpakanye ko ntera inda, simpakanye ko mbyara, njyewe nabyaye ndabyemera ko nabyaye, ariko sinabyaye abana babiri, nabyaye umwana umwe. Uyu mwana mvuga ko ari we nabyaye, murebe neza, ni umwana dusa 100%. Uyu wundi njye ntago nsa nawe, ndabona asa n'umuturanyi wanjye. Hari umugabo nzi duturanye rwose, uyu mwana nuwe. Umugabo rwose arakanira ngo uwo mwana wundi ngo nuwe. Rwose babuze uko bababuranya, babura uko babigenza, baravuga bati okay, none se niba ari uko nguko abikoze n'ahantu mu cyaro n'ahantu mu cyaro, bahise bavuga bati okay, nta kibazo. Gusa aho hantu bahise bemera so ubufasha bw'uwo mwana wundi umugabo yihakanye. Bamaze kwemera ubwo bufasha, umugore bakajya bamuha amafaranga y'uwo mwana, umugabo we yanze, ariko still akamugenda inyuma ati burya bwose rero bafashe amafaranga y'awa mwana w'umuturanyi ugomba kumpaho. Ati ugomba kumpaho amafaranga, tugomba kugabana nkabona aho y'agacupa. Umugore arangije kwa kundi arabagore rwose mana bigirira amahoro, umugore ugasanga yifitiye amahoro, nta shitani afite, n'ari 50 bamuhaye, akamubwira ati rero okay, akiramo 20 genda umwicupa nakundi. So iyo story rero mbabwiye ntago ariyo naringamije kubabwira, ariko nayo tuzayifatira igihe cyayo kuko ntago nyirangije, kambakomereze dukomeze akandi gastori nyine ari nako kari kanzanya ahangaha. Umusore yakundanye n'umukobwa. Umukobwa yari from Canada. Umukobwa yaraturutse muri Canada. Barakundana, bamaze gukundana rwose urukundo ruraryoha, ariko bakundana
bakundana online bataziranye. Umukobwa ntiyarazi uwo mugabo n'umugabo ntiyaramuzi. Bya byo gukundana n'umuntu kuri fone mukaba murebana video muvugana, urukundo ruragenda rurashyuha ruraryoha. Umukobwa yari umukobwa akuze, ntabwo yari umukobwa mutoya, yari umukobwa ukuze wishakira kubaka, wishakira umugabo. Hari ukuntu uba wifitiye imyaka yawe ukavuga uti se umugabo we da uko biri, umugabo n'imyaka na 60 na 70 ashobora gushaka, ariko umukobwa yari aho bigera bigasa n'ibihagaze. Bakobwa beza dushake kare birafasha, mushake kare birafasha. So nibyatinze rero umukobwa yahise avuga ati se ko mbonye fiancé uri mu Rwanda, nkaba nifitiye ibiceri byanjye, nifitiye amafaranga yanjye, ni iki cyatuma ntajya gushakana n'uriya musore? Ubwo umukobwa yaratangiye aritegura, abwira umugabo ati mugabo mwiza, abwira sheri ati sheri wanjye, ikintu cyo gihe ngo dukora ubukwe, njye narakwizeye, tuziranye online, naragukunze, ndakwizera, ubu ngubu ndashaka ko dukora ubukwe. Cya kibazo kigiye kugaruka. Umugabo ati ndapfuye. Uyu mugore ushaka ko dukora ubukwe anshakira amahoro, bimeze bite? Twakundanye online, nibyo koko urukundo rugeze kure rurashyushye, ariko njyewe mugabo uri mu Rwanda mfite umugore. Kakantu ko umugabo wo mu Rwanda afite umugore karagarutse. Uwo mugabo yari afite umugore n'abana, avuga ati noneho kambayeho, uyu mugore nuwe mutwe ndi bumukine, ko nashaka kubana nawe, ko bitanakunda ko mbana nawe, ko mfite umugore wanjye twasezeranye tubana, ndamukino we mukino, ndabigenza gute? Umugabo ntihakanye, yemereye umugore abishyuhamo, save the date irasohoka, invitation zirasohoka, ariko invitation mu gusohoka kwazo umugore niwe wagiye kuziha famiye ziwe, atangira kuzisakaza muri mafamiye yiwe. Umugabo we bibonye izo invitation basohoye n'iki we ararucararumira, kuko we ntabyo yashakaga. Yarakiri gutekereza ikintu ari bukore, kubera ko azi neza ko afite umugore w'isezerano bitari bukunde. Umukobwa ntibyatinze yahise akuzira mu Rwanda. Amaze kuza mu Rwanda, ageze mu Rwanda abonana n'uwo mugabo, ariko bamaze kubonana gahunda kwari kubanza kujya kwipimisha. Ariko twibuke neza ko basohoye save the date, basohoye invitation, ubukwe bwegereje bushyushye muri famiye y'umukobwa babuteguye, ari ibintu bishyushye. Umugabo bari upushinga umukobwa ati yewe ti ubwo bukwe nibyo koko buriho, tariko sheri wanjye ndagukunda, tariko mbere ko dusezerana mugore mwiza tubanze tujye kwa muganga twipimishe turebe ko duhagaze. Umukobwa ati wowe tibyo nabyo, ti nta kibazo sheri wanjye, tujye kwipimisha turebe ko duhagaze. Umugabo bitewe n'ikibazo yari afite cyuko bitashoboka ko ashakana n'uwo mukobwa, bitewe n'ikibazo yari afite icyuko basohoye save the date bagasohora ama invitation n'ibiki byose, umugabo yaragiye afata ibitaro, ajya ahantu ku bitaro, agurira umudokiteri, amubwira ati dogita ngenda kwishyura ibyo ushaka byose, wasanga uyu mukobwa yanduye ugaragaze ko ari muzima, naba ari muzima sava ugaragaze ko ari muzima, ariko nusanga nanduye ugaragaze ko ari muzima, ariko njye ungaragaze ko nanduye. Umugabo nta sida arwaye n'umukobwa nta sida basanze arwaye, ariko bahise bafata umugabo amushyiraho iki, bashyiraho ko arwaye sida. Umugore aza ari negative, umugabo aza ari positive. Arangije uwo mukobwa nawe ubona umugabo we arwaye sida, ari we mugabo w'ejo hazaza, areba agiye kurwubakana, urukundo simbabeshye ruhita ruguruka. Abakobwa turakunda pe, hahandi umugabo agutereta wiyangishwa, ariko iyo wamaze kumwemera amaze kukugezamo, atera intambwe imwe, wowe mukobwa utera nk'eshanu. Murabizi neza ko ariko bimeze. Ubihakana abyandika muri comment, gusa nzi neza ko abakobwa twese ariko duteye abenshi. So umukobwa babazanye ibisubizo, barabapimye, bamaze kubapima babazanye ibisubizo, dogiteri nk'uko bamuguriye abazanye igisubizo kigaragaza ko umusore yanduye. Umukobwa
ni muzima. Umukobwa yahise akubitwa n'amatayo, icyuya kirabira. Umuhungu we kuko yari azi biri kuba n'iki, agaragaza nyine ko yihebye, ko ababaye n'iki ibintu nk'ibyo. Bavuye kwa muganga bashwanye. Umukobwa aramubwira ati rero mva nkubwire mugabo mwiza, naragukunze ndagukunda, ninjye wakubwiye ati sheri reka dukore ubukwe kugira ngo bigende gutya na gutya, ariko aho bigeze sinakwishura mu rupfu ndureba, reka dutandukanye. Umukobwa n'umuhungu babatandukanye gutyo, ubukwe bwabo burapfuye. Buba burapfuye nyine, bupfa gutyo. Murumva? Umukobwa kugira ngo yongere kubona undi musore, guys, byamufashe igihe kinini, ariko ubu ngubu yabonye undi musore muzima. Ariko murumva ko abagabo basigaye bakina imitwe yindi ya danje. Ese wowe uri kureba iyi video, uramutse uri umugabo ufite umugore, ese wakina iyo mitwe nk'iyo mugabo yakinnye? Ese mwajya gusohora ibintu bya save the date, invitation n'iki ukamubwiza ukuri, ukamubwira uti njyewe ndubatse, mbabarira nagukunze nubatse? Ese wowe wakora iki? Icyo gitekerezo niba igitekerezo, niba nakita inama umugabo yigiriye, ese wowe watekereza kuyikora? Mu mutwe wawe urumva wabikora? Guys, ibitekerezo byanyu birakenewe, inama zanyu zirakenewe. Ese nkawe musore uramutse uri umugabo bikakubaho, ni iki wakora? Wowe gukurikirana iki kiganiro utarakora subscribe, like, share na comment, kora subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro byose tugenda ducisha kuri Father Family. Ndabakunda cyane, nkwibutsa ko isuku ari isoko y'ubuzima, isuku ni ishema, duharanira isuku kandi duteza igihugu cyacu imbere dukoresheje isuku. Ndabakunda cyane, bye bye.